ndagushuhuje mwana w'Imana, wowe ubabaye, wowe urushye, wowe wihebye kandi wihebeshejwe n'iby'isi, wowe urushye kandi ubabaye, wowe wumva utagira kivurira. Uyu mwanya muri iki gitondo ndagushuhuje ngo umutima wawe ukomere kandi rwose uhumure, kuko umwami Imana Yesu Kristo n'umwuka wera bakuntumyeho ngo umubwire ngo ukomere, ko Imana ihengekeye umusaya kumva gutaka no kwinginga kwawe kugira ngo ukomere kandi ushikame mu byo kwizera. Imana yumva gutaka k'umunyamubabaro kandi wihebye. Imana yumva kwinginga k'umunyamubabaro ubabajwe kandi ufite umutima uremerewe cyane n'ibyaha no gukiranirwa, kugira ngo umwuka wera arusheho kugira umumaro mu mutima kandi yumvishe ubugingo bw'umunyabyaha ko bukwiriye kwihana bukava mu byaha, bukava mu mbaraga n'ubushobozi bya Satani, bukava mu mbaraga n'ubushobozi bw'abadayimoni, maze umwuka wera akarusha gukora kandi umutima warihebye ugasubizwamo intege mu bugingo. Njye ni Bonifasi Ntambara Rugaba ukwifuriza ibyiza. Turi mu munota w'izahabu. Igihe Yesu yirukanaga abadayimoni benshi bari bari mu muntu wiberaga mu mva, warurushye ubabaye, uboheshwaga iminyururu n'amapingu, uboheshwaga imigozi akayicagagura, akibera mu mva mu gihugu cy'abagadareni, Imana yamukoreye umurimo ukomeye maze aramukiza. Yesu yamwirukanye abadayimoni barenga 600,000, ibemerera kujya mu ngurube 200,000 maze byiruha mu mazi. Ikintu gikomeye giteye ubwoba kandi ubona ko gifite agaciro gakomeye, nuko Imana yemereye cyangwa se Yesu akemerera kwinginga kw'abadayimoni. Igihe bamubwiraga bati utubabarire n'utwice urupfu n'agasinyaguro, ahubwo twemerere twigire mu mugana w'ingurube, maze Yesu arabakundira. Ku murongo wa 13 ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Mariko igice cya 5, Yesu ngarabemerera. Ariko iyo usomye ku murongo wa 10, baramwinyinze cyane. Abadayimoni baramwinyinze cyane ngo abakundire maze arabemerera. Niba Imana yarumvishije kwinginga no gusaba ko abadayimoni bakemererwa, mbese Imana yigeze yanga gukora kugira ngo ikiremwa muntu cyazahajwe n'ibyaha kere gukira? Igisubizo ni oya. Ahubwo Imana yifuza ku buri wese nawe ubabaye kandi urushye. Ni ukuri Imana irakumva kandi itegereje ko uyisaba ngo iguhe ku mwuka wayo wera. Humura ukomere, humura ushikame, shikama, komera, ihangane, witeshuka ku rugamba, kuko ushobora kwigomwa ukazabura ibyishimo bibonwa n'umuneshi. Ahubwo shikama ukomere, ushikame wowe utenebutse, ushikame ukomere wowe wihebye, uhumure ukomere, Imana iragukunda. Yesu aragukunda. Nubwo icyaha cyacogoje imbaraga zo guhangana nacyo muri wowe, muntu ushobora nubwo waba incuri imwe kuba wariyeguriye ubushobozi bwawe ukabwegurira Satani, ariko ndakwinginze kugira ngo rwose ukomere. Nubwo wacogoje imbaraga uhanganye n'umwanzi ku rubuga rwe rwose, ukabona ko uri hafi gutsindwa, ariko komera ushikame, Imana izagufasha utsinde. Yesu yifuza kukwambika gukiranuka kwe ngo utsinde. Yesu yifuza kugugotesha urukundo n'imbabazi ze ngo utsinde, kandi uhumure ukomere. Nubwo bikomeye ariko Yesu arabishoboye. Buri cyacyoze kisubiyemo gicogoza ubushobozi no guhangana nacyo, gihuma amaso umunyabyaha kandi kigacikesha umutima wiyumvisha. Imana igufashe. Nubwo wageze kure habi hashoboka, Imana yanabaye ikankura kure habi, nawe yagutabara. Nacyo nkurusha ndi umuntu kandi ndi umunyabyaha nkawe, ariko komera ushikame. Yesu yankuye mu rwobo, nawe yagukuramo. Ntabwo rwose yakureka, ntabwo yareka kumva gutaka kwawe. Mu rwibutso n'ineguza rwanditswe ku itariki 26/6 1882, Ellen White yahishuriwe ayo magambo. Gukomeza bacogoye,
igiye mukorera abahindutse imbata z'akamenyero kabi aho kubereka ubwihebe no kurimbuka bari kwerekezamo mujye muhindukiza amaso yabo mubereke Yesu mubereke umukiza wabo niyo mpamvu nanjye ndahangaha mumubwire kugira neza kwa Yesu we wangiriye neza mwerekeza amaso yabo ku bwiza bw'ijuru ibyo bitanga umusaruro mwiza ku gakiza k'imibiri n'imitima kuruta guhora wibutsa ubudatuza abo banyantege nke basa n'abatagira ibyiringiro iteka riteye ubwoba n'igihano cy'urupfu ibyo byanditswe mu gitabo cyitwa Rengera Ubuzima cyanditswe mu cya 1905 ku ipaji ya 62 63 ndetse n'ipaji ya 38 muri verisiyo y'Igifaransa kandi bikaboneka no mu gitabo Ellen G. White yanditse ahishuriwe n'umwuka w'Imana cyitwa Intekerezo imico n'ubumuntu ni volume ya 2 ku ipaji ya 826. Ndagukunda ni Boniface Nambara Rugaba ukwifuriza ibyiza ukomere ushikame wihangane Yesu aragukunda Yesu akwitayeho ahengetse umusaya kugira ngo wumve gutaka no kwinyega kwawe we kwiheba komera ushikame utuze kandi Imana izakurwanirira yisunge yo mbaraga zawe emerera Yesu Kristo mu isoko ito ikomoka yatobotse mu mitsi ya Emmanuel ivubure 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 maze itemba n'isuri y'icyaha maze usigara utunganye rwose Imana iguhe umugisha nyinda gukunda mwifuriza ibyiza ukomere ushikame mwana w'Imana iyangiriye neza wanabaye nawe yagukiza ndamuhamya kuko muzi ndamuhamya kuko yankunze urukundo rukomeye narabibonye nihebye narabibonye mbabaye narabibonye nafite ibyiringiro narabibonye mfite ubwihebe bukabije kuba bubi umutima wongera ruhuka nawe yakuruhura mutabaze mwiringire karazagwa n'ubugingo buhoraho nanjye iki kibitsanyo cy'ubugingo buhoraho nagifite muri Kristo nishinkije ku mbaraga z'ubushobozi bwe we wacunguye nabara gukunda Imana iguhe umugisha komera ushikame wihangane uzatabarwa Imana iguhe imbaraga mu izina rya Yesu ndagukunda amen.